Umukinnyi w'ekipe y'igihugu ya Portugal ndetse akaba n'umukinnyi wa Al Nassr yo muri Portugal yitwa Cristiano Ronaldo, murabizi ko yamaze gusaba, cyangwa se umugore bamaze igihe babana, uwo bita Georgina Rodriguez, yamaze rero kumwambika impeta, aramubwira ati: "Will you marry me?" Umugore nawe adashidikanyije ahita avuga ati: "I do", cyangwa se ndabyemeye. Georgina Rodriguez ni umugore rero wa Cristiano Ronaldo, aho bamaze igihe banabana, dore ko bafitanye n'abana. Ati Cristiano Ronaldo rero akaba yamaze kumusaba ko yamubera umugore, aho yifashishije impeta. Iyi mpeta yamwambitse, abenshi bari kuvuga ko, cyangwa se batangaje ko ngo ihagaze ari nka miliyari 7 z'amanyarwanda. Unyumvire urwego ibintu biba biriho. Kuwa mbere rero nimugoroba nibwo Georgina Rodriguez abinyujije ku rukuta rwe rwa Instagram yashyizeho ifoto itagaragara amasura ya bombi, ariko amaboko agaragara ndetse urutoki rwe rwambaye impeta. Amagambo yaherekeje iyo foto agira ati: "Navuze yego bya none ndetse n'ibihe bidashira." Aba bakinnyi, cyangwa se uyu mukinnyi w'ikipe ya Al Nassr ndetse akaba na rutazamu w'ikipe y'igihugu ya Portugal, hari inkuru nagiye mbona iri gutrendinga ivuga ko ngo uno mukinnyi yasabye uno mugore kumubera umudamu yambaye jezi y'ikipe ya Rayon Sport.